Imari Media tubahaye ikaze. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu 10 wakora ngo ube usobanutse, uhorane umucyo mu byo ukora. Ushobora kuba uri umwe mu batekereza ku buhanga n'ubwenge mu byo umuntu akora buri munsi, ari ibyo umuntu yize kera akiri muto, kandi ukaba wizera ko ibyo bitajya bihinduka. Ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko ibatari ukuri. Ushobora kuba uri umwe mu batekereza ku buhanga n'ubwenge mu byo umuntu akora buri munsi ari byo umuntu yize kera akiri muto, kandi ukaba wizera ko ibyo bitajya bihinduka. Ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko ibatari ukuri. Uko twitwara mu bibazo n'ibyo dukora bigaburira ubwonko bwacu ku buryo bugaragara bikazamura ikigero cy'imyumvire umuntu ariho. Ibi bishobora kuvuga ko byagusaba gusubira mu ishuri, kuzuza akabati kawe ibitabo, ukiga amasomo menshi kandi akomeye, ariko kuba umunyabwenge no guhorana umucyo mu byo ukora smartness, ugahorana umucyo mu bandi, ntabwo bisaba umwanya munini n'imbaraga zidasanzwe. Ikinyamakuru Time nyuma yo kubaza abantu batandukanye barimo abahanga mu buvuzi, ubumenya muntu, imibanire n'abandi ndetse n'abashakashatsi mu by'imibereho ya muntu, cyagerageje gushyira ahagaragara ibintu 10 by'ingenzi wakora mu buzima bwa buri munsi bikagufasha guhora ukeye mu by'ukora. Ikintu cya mbere ni ugukoresha neza igihe cyawe igihe uri kuri internet. Buri gihe ugize amahirwe yo kujya kuri internet, ntabwo icyo ukeneye ari ukureba ku mbuga nkoranyambaga gusa, aho wiganira n'inshuti zawe cyangwa ukita kureba amafoto baherutse gushyiraho. Ibi si byiza kuko burya imbuga za internet ziba zuzuyeho ibintu byagufasha kwiyungura ubumenyi. Urugero, ushobora kwifashisha internet ukiga byinshi mu bijyanye na siyansi. Ushobora kwihugura mu kibonezamvugo cy'ururimi runaka ndetse n'ibindi. Icya kabiri, gerageza kwandika ibyo wize. Ntabwo bigomba kuba birebire cyangwa ngo bigusabe kuba wafata iminota myinshi wandika, ariko gufata akanya gato buri munsi ukagira icyo wanditse ushobora kuba wungutse cyangwa kuba wize ni kimwe mu bigufasha guteza imbere imitekerereze yawe. Ubishoboye wakwandika nk'amagambo 400 buri munsi ajyanye n'icyo wize uwo munsi. Icya gatatu, kora urutonde rw'ibyo warangije gukora. Igice kinini cy'ubwenge ni ukwigirira icyizere no guhora wishimye. Ibi rero bikore wandika urutonde rw'ibyo warangije gukora cyangwa umaze kugeraho, atari urutonde rw'ibyo uteganya. Ibi bigufasha kwigirira icyizere no gushaka gukora ibindi byinshi ngo nabyo bijye kuri urwo rutonde. Icya kane, kino dukino turuhura mu mutwe. Imyinshi muri iyi mikino ikinirwa ku mbaho zishushanyijeho ni kimwe mu byo wakora bikagufasha kuruhuka. Urugero ni nka dam, igisoro ndetse n'ibindi. Gerageza gukina iyi mikino udakopera, bizagufasha kuruhuka. Icya gatanu, gira inshuti zisobanutse, smart friends. Kugira inshuti zisobanutse ni byiza, ushobora gutekereza ko wenda bikuraho kuba wakwigirira icyizere, ariko guhora ugendana n'abantu bazi ubwenge no kukurusha ni bumwe mu buryo bwihuse bwo kwiga byinshi. Gerageza kwigumira mu kigare cy'abanyabwenge. Buriya imyumvire yawe bifite aho ihuriye n'inshuti zawe eshanu za hafi. Shaka rero uburyo wazenguruka n'abantu basobanutse mu buzima bwawe bwa buri munsi. Buri gihe wiyoroshye kandi ufite ubushake bwo kuba wagira icyo wigira kuri izo nshuti zawe. Icya gatandatu ni ugusoma cyane. Yego, ibi bigaragara nk'akazi kagoye, ariko iki ni kimwe mu bisubizo byagufasha kuba umuntu usobanutse kandi w'umunyabwenge. Gusoma ni ingenzi cyane. Ibitekerezo biba byinshi iyo haje igitekerezo cyo gushaka kumenya ibyo gusoma byiza mu guteza imbere ubwonko. Bamwe batanga ibitekerezo bavuga ko umuntu yasoma ibinyamakuru akabiva hajya byibuze ku bitabo, ariko icy'ingenzi ni ingano y'ibyo usoma. Soma byinshi. Icya karindwi, sobanurira abandi ibyo uzi. Niba utashobora kubisobanura neza mu buryo bworoshye, ubwo ntabwo byumva neza. Aya ni amagambo y'umuhanga Albert Einstein. Ushobora kumenya neza ko wize neza mu gihe wabasha gusobanura neza ibyo wize. Kandi burya iyo ubisobanurira abandi, nawe uba uri kubikarishya.
nawe buri gukarishya ubwenge neza. Mbere yo kwemeza ko wize neza, itonde ubanze umenye neza niba ibyo wize ushobora kubisobanura undi muntu. Buri kintu icyo ari cyo cyose wize, cyaba gito cyangwa kinini, kigumane mu bwonko kugeza igihe nawe ushobora kukigisha undi muntu. Biroroshye kuba wagira icyo wiga, ariko kubigumana mu mutwe no kubasha kubyigisha abandi, nibyo bigaragaza ubuhanga. Icyamunani, gerageza gukora ibintu bishya utaruzi. Urugero rufatika rutangwa hano n'uwashinze sosiyete ya Apple. Steve Jobs nyuma yo kuva ku ishuri akoresheje ubugeni yari yarize yagerageje kuba yakora ikintu gishya na ubwo atarasanzwe azi. Nta muntu watekerezaga ko byazagera aho bigeze ubu. Ukoresheje ubumenyi ufite ubu ushobora gukora ikintu gishya utaruzi ko wakora. Wabona kibaye cy'agaciro mu bihe bizaza. Ukeneye rero kugira ubushake bwo guhanga ibintu bishya. Gerageza gukora ibintu bishya utaruzi. Icyakenda kora uko ushoboye wigurura imirushya. Ntabwo ukeneye kuba wahita ubinyoza mu rurimi rw'amahanga wahisemo kuba wiga. Ushobora gutangira kwigurura ururimi rw'amahanga wiyicariye ku ntebe mu biro byawe. Hari imbuga za interneti z'ubuntu zigisha indimi. Ushobora kuba utazi izo mbuga, ariko twakwereka zimwe muri izo. Wakwifashisha Live Mocha, Busu, yawe na Memlize. Byagufasha kwiga izindi ndimi kandi ku buntu. Icyacumi, fata umwanya wo gutuza muri wowe. Gerageza guha ubwonko bwawe umwanya wo gutekereza ku byo wize. Ushobora kwicara ahantu hatuje cyane buri munsi ukubonye akanya. Ibi ni ingenzi mu mikorere myiza y'ubwonko bwa muntu. Utekereze ku byo wiriwe mu munsi wose, hari n'uzakubwira ko abitekereza iyo ari muri siporo yiruka. Buri muntu agira uburyo bwe. Reka mbashimire. Nitwa Viviane. Niba ufunguye video aka kanya, twari turi kuganira ku bintu 10 wakora ngo ube usobanutse, uhorane umucyo mu by'ukora. Icya mbere twabonye ko ari ugukoresha neza igihe cyawe, igihe uri kuri internet. Ukabona ibintu byanyabyo ugashaka ibintu by'ingenzi. Icya kabiri twamanye ko ari ukugerageza kwandika icyo wize. Andika icyo wize. Cya gatatu ukora urutonde rw'ibyo warangije gukora, bizagufasha guhora ushaka kongera gukora kugira ngo nibyo ugezeho ubyandike kuri urwo rutonde. Icya kane twabonye ko ari ugukina udukino turuhura mu mutwe. Icya gatanu tubona ko ari ukugira inshuti zisobanutse. Icya gatatu twabonye ko ari ugusoma cyane. Icya karindwi tubona ko ari ugusobanurira abandi ibyo wize. Icya munani twabonye ko ari ukugerageza gukora ibintu bishya utaruzi. Icya cyenda tubona ko ari ugukora uko ushoboye ukagira ibintu bishya wiga. Icya cumi twabonye ko ari ugufata umwanya wo gutuza muri wowe. Reka tubashimire. Niba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho, twandikire muri comment. Reka nibutse abantu batarakura subscribe kugira ngo ukande kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byiza Imari Media izajya iba yaguteguriye. Nitwa Viviane.